Ni muri Nyarudindi hano uje ni muri Amerika. Wabonye ko turi muri Karimo kwiruka. Ntabwo wagasuhuza? Kari kwiruka. Noneho hano hantu se uri bufate iki? Hmm? Isoko rimeze nko muri Amerika we. Hmm? Umusaza. Yego. Ni sawa, ni sawa. Sawa. Ni mu biganiro. Yego. Hagari muri T2000 kugura Ni uduki. kuri T2000. Ni kuri hehe? Ni kuri T2000. T2000. Subiramo ari. Kuri T2000. Okay. Noneho ngwino turebe ikintu ushaka. Rero wavuze ko ushaka umuceri. Ushaka ngo umuceri? Umuceri. Uranyishura ariko? Angahe? Ko mpenze kurusha idolari ra? 500,000 urumva nta kigo. Enye. Idolari ni 500. Idolari ni 500. Ni 500 ariko kubwira Twageze muri Amerika. Aga ni nk'Iburayi. Yego ko. Yaje guhaha. Akashimye bakoresha. Ubona ko bagiye kugutamo. Ntabwo ari kumbesha. Ntabwo yakubesha. Cyangwa mu inzoga. Oya. Cyangwa bagiye kukujyana mu nzu. Njyewe. Oya ntabwo njyewe. Ntabwo ntabwo ngo ajye akora mu nzoga. Hano we ndebera we. Muri Amerika. Uragura iki se? Yego ko. Ibisi niwe buni. Oya. Ibigori. Mama. Impungure zo mu byaro. Ubona ko ari impungure. Nibyo ndabizi bya bindi bagira injugu. Yego. Aho ngaho urayoka kweri. None se uwo muceri wawe aha ngaho mbona ntawe urimo. Umuceri wawe ntawe urimo hano. Umuceri. Nyarudindi ibintu washatse rero dore ni ibi ngibi. Nta kibazo. Dore ni ibi ngibi tugiye kugutamo, sibyo? Ese ubundi kubera icyo ukunda umuceri cyane? Umuceri ari cyo kintu ukunda? N'ubundi amakaroni n'umuceri byose ni kimwe. Wowe Vitamini ni imwe. Ni imwe? Okay.